Umwamikazi agenda yitsimba abapaparazi, eh. Ni nk'umurozi, amata ye wahora muri fridge. Ibyinira drill, ntumubaze ibyo kubyina ibisupusupu. Ni umunyarirenga kandi anatanga iminyenga. Wendekwe ndekwe wendekwe ako se ndekwe, ubundi ko mbona uri gutekereza ibintu byinshi cyane, ufite ikihe kibazo? Sha, byihorere makasi. Aha byagenze gute? Ufite ikihe kibazo? Wateye inda umukobwa w'abandi, cyangwa wowe kutatubwira basi ngo tugufashe urebe ukuntu wajya kumura cyangwa umushyire mu mago? Mbwira. Cyaho buriya njyewe hari ikibazo njya nibaza. Ikihe kibazo se ufite gituma utekereza bene kariya kageni? Ese ko iyo abantu bagiye gukora ubukwe, kuki baha ishimwe umubyeyi w'umukobwa ko yareze neza? No. Umubyeyi w'umusore we aba yaroroye? Ugize ngo iki? Umva ndekwe, nawe ni ukuntu ameze koko uri ndekwe, kwise ndekwe koko yakwise yari ubwo igihe wahera utekereza, mbona wenda gukukamo amaso n'umutima, ni ibyo ngibyo watekerezaga? Mukuru wanjye ajya gukora ubukwe, ariko twatanze ishimwe, nta shimwe baduhaye. Ngaho barabahohoteye. Niyo mpamvu nanjye byatumye ndya. Kubura nta kintu mubonamo mwebwe. Narariye ndananywa, n'imiravumba yo hanze banza narayiriye. Warihimuraga. Narihemura. Wajyaga ngo iryo shimwe urimare. Na rya shimwe narigarurijemo. Ndumva urenze.